Ko nkubwira ngo ndagukunda, wagiye unyumva, baby? What? Ndagukunda. Gereka nkwereke ikintu cyiza kizima kirimo. Nimba nkubwiye ngo ndagukunda kandi unyumve, sibyo? Njyewe nijye muntu ushobora kugutetesha, nkagutuza ahatunganye, nkakuratira ibyanjye n'ibitari ibyanjye, ukava mu byawe, baby, ukanyumva, nkakwereka inshuti. Mfite urubyiruko rwinshi rundi inyuma. Yesu we, nimba ari umuzimu mbonye. Baby, reka nkureke, ndaza kukuvugisha mu kanya. Reka ndebe niba ari umuzimu, reka ndebe. Yesu! Niko sha. Ndakubonye, vayo hano, vayo hano. Vayo hano. Se kupachana. Oh, no. Uri kumbabaza, uri kumbabaza, man, uri kumbabaza. Okay, reka mbe nkurekuye. Sibyo? Vayo hano, vayo hano. Neza neza nkangutse nk'ubu. Yewe, nikanguka mise nkubona sha. Ase ubundi wazoreraga hano mu biki, uburi mu bicyanga wowe? Njyewe rero reka nkubwire rwose pe, hano Nyakabanda ndi online. Online se uri Facebook cyangwa WhatsApp? Reka, nibyo ndabikoresha, nibyo ndabikoresha rwose. Oya, Ariko- ibyo tubyorere, nutananyobya ndabizi ibisambo mwe muyobya abantu. Reka mbanze nkubaze. Mwumva? Inzu yanjye wowe wazanye na biriya bisambo, inzu yanjye kadasiteri, uri kumva? VWT yanjye, uri kumva? Venye vendere. Winzanira ubucucu. Ndavuga VWT nimba utayizi. Nese ubundi wibye ibyo utazi, wa muginga we? Reka nkubwire, biriya bisambo wewe mwazanye, mukaza mukankura mu nzu yanjye, dore ukuntu nsigaye meze nk'umukarani, uri kumva? Nsigaye ndyama ku muhanda meze nk'imbwa, uri kumva, yabuze aho itaha. Kuvuga ngo VWT ni inzu, ejo bundi ntago twasangiye ikigage hariya hirya, urumva, hano Nyakabanda dusangira ikigage? Ahubwo Njyewe nk'ikigage nawe? Eh? Njyewe nk'ikigage, nsangiye ikigage nawe njyewe? Twaragisangiye. Boss nkanjye njyewe, nubwo uri kumbona nk'imbwa, njyewe ndi boss. Ahubwo wowe uransubiza ibyanjye, uri kumva? Wowe waragiye na bya bisambo mwazanye, murampondagura, munkura mu nzu yanjye, uri kumva? Niryamiye, muntereka hano ku muhanda, uri kumva? Njye reka nkubwize ukuri, uri kumva? Muransubiza inzu yanjye, uri kumva? Munsubize na VWT yanjye, uri kumva? Jesus is Lord! VWT se wari wigeze uyigura? Igihe twarasangiraga ejo bundi, urumva, reka Ikimbabaje ni kadasiteri yanjye, uri kumva? Kadasiteri yanjye irambabaje cyane. Niko uvuze? Nose njye ndi gukina, wowe uri kubona ndi gukina, uri kumva? Rwose pe, rwose ntayo nzi. Aho kugira ngo unsabe imbabazi, uri kunzanira ibintu by'ubugoryi aho ngaho. Nakagenda nakakumbwira ubugoryi, mwana, reka nanigenda. Ako sha, ase ubundi imikandara 10 muri karate? Yesu! Mfite igihe ibiri muri kungufu. What? Njyewe mfite ibiri muri kungufu, ariko reka ngaruke ntacyo. Garuka nyine, njye mfite imikandara 10 muri karate we. Njyewe mfite ibiri. Ubwo wowe sha, ugiye kunsubiza ibintu byanjye, uri kumva? Imodoka yanjye, ingurube yanjye. Ingurube benzi. Kandi wowe uri kunyinisha, kandi buriya Prado yanjye, uri kumva, Bugatti, uri kumva, na kadasiteri yanjye. Hey, what Byose ugiye happened? kubinsubiza, n'imbwa yanjye, imbwa yanjye nakundaga cyane. Ahubwo wowe utangire usabe imbabazi, uri kumva? Kuko ubu ngubu ngiye kugukubita imikandara yanjye 10 yose yahita iba expired, no kugira ubyemere. Imikandara yose ufite muri karate ngiye kuyigukubita yose irahinduka expired. Rwose rero reka nkubwire, nanjye ibiri yanjye mfite muri kungufu, urumva, ibiri yanjye mfite muri kungufu irasubiza 10 yawe. Niko uvuze? Ahubwo nimba ari ibyo ngibyo, urumva? Niko uvuze? Ahubwo reka nkubwire, sibyo? Njyewe urumva nagukorera iki? Urumva ko ibyo bintu rwose nta n'ibyo nzi, nta n'ibyo nigeze niba. Basi Urashaka icyo nagukorera iki? wankorera? Eh. Umva rero sasa, ngiye kukubaza ibibazo. Ah, koko Rwanda, ibibazo ndabisubiza. Barambwiye ngo warize, ariko ngiye simba ndi sure ko wize wowe. Njye Ngiye narize. kukubaza ikibazo ebana icya mbere. Banza unyumve, Uriteguye? banza unyumve. Uriteguye? Narize, jye nditeguye, ibibazo uri bumbaze ndabigusubiza. Uri ready? Ready. Wa mugabo, uri kunyinisha, ntabwo nzi. Reka noneho mbanze nicare kugira ngo ibyo bibazo byawe bikemure. Si ibibazo mbaza? Ibibazo. Byonyine? Byonyine. Nkigendera. Turabimenya ibyo byo kugenda, wibanza Ngaho wibinzanira. mbaza. Ikibazo cya mbere, uri kumva? Yego. Mama ubyara mama wawe ubyara mama wawe wa mama wawe bamwita nde? Masenge. Jesus is Lord! Make. Masenge. Yesu! Ibi ni ibiki noneho, Abanyarwanda? Icyo si icya mbere kikunaniye. Urumva ibintu uri kunsubiza njyewe? Jyewe narize, witonde, narize ibisubizo ndabizi. Wigaye wowe, wize he? Jyewe Uri kumva? narize muri Peketa. What? Hariya. Urumva, ndiga. Ibyo izo commentaire zawe nazo nshaka. Sawa, mbaze. Tugiye ku Iki? kibazo cya kabiri. Umwana wa mushiki wawe yaje iwawe, umwita ngo iki? Mu Rwanda, umwana wa mushiki wanjye niwe umbaza, si Muyomba se? Jesu! Ni Muyomba. Muyomba. Reka, mfite ibibazo byinshi, reka tukiveho. Icyo ni icya kangahe? Si bibiri se? Ndabishubije ariko. Uretse, umurwa mukuru w'u Rwanda ni uwuhe? Ariko noneho rero uva nukuri nk'ako kabazo uba umbajije rwose, n'umwana waraye uvutse ashobora kukigusubiza. Si Rwamagana hano hirya? Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Rwamagana. Rwamagana. Oh, no, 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 no. You are kunshinyika me, you are kunshinyika me. Funke! Rero ibyo ngibyo uvuze ni ibiki? Ese uri kunshinyika mu Cyongereza, ntabwo wumva se? Sha, reka twiyicarire wangu. Twicare. Magurutsa. Twicare. Magurutsa. Ikibazo kindi ariko. Ese kuri kwishekeshwa, ibibazo byarangiye? Birangira ahubwo nibwo ngigitangiye. What? Ikindi kibazo ahubwo, ha hantu bashyingura abantu nyine bitabye Imana, iyo ahantu bashyingura abantu bitabye Imana, wahambwira? Urahazi? Ni hehe? Kwiriba. Kwiriba? Mbese njye mubaje kwiriba, ako iki kintu ni ikigoryi, nuko na n'abantu bari hano nkawe banagu. Ave, sigaho se. Ahantu bashyingura abantu ni kwirimbi, ntabwo ari kwiriba. Kwiriba, ego ku Mana yanjye. Wowe uwahe wundi? Kwiri. Kwirimbi. Ntabwo ari- Kwirimbi. Ntabwo ari kwiriba. Nabivuze nabi. Kandi wowe sinzi wowe. Icyo cyo kiratsinze. Ibibazo birahari, umva ndabifite gutya. Nanjye ndagusubiza gutya. Ikibazo ni ukuri kunsubiza icyapfuye, muvandi, ahubwo wenda kwica. Oya, ndigendera. Ayele o ibosi o. Sha, reka dukomeze, ariko mu mikandara yanjye 5, mu mikandara yanjye 10 nako, 5 imaze kuba expired. Njye ndayimara, njyewe ibiri yanjye iracyahari. Umva ikindi kibazo, ibibazo ngenda bifite gutya, ha hantu abagore Abamama. Bibarukira. Babyarira. Bibarukira nyine, icyo ni Ikinyarwanda. Muri interineti. Jesu! Aka ni akaga. Bavuga muri interinete se? Tiye. Bavuga muri maternelle. Jesus is Lord! Ushyiramo ibishyi wowe. Njye nakubwiye ngo ndagusubiza, ariko ntunkubite. Ubundi wowe ukeneye urundi rushya, reka nkubwire. Ndigendera. Ujya ubu ngubu. Ndabona ibindi bibazo bisanzwe byakunaniye, ubu rero tugiye muri Bibiliya. Byagukowe muri Bibiliya? Muri Bibiliya. Bibiliya, iyi Bibiliya bajyana gusenga? Eh. Kitrenye viene que ta vrote soit vete sur ta conscience, je ne nous fasse ndagutsinda nimujye muri. Jesu! Niko Okay. nkora. Niko uvuze. Niko mvuga. Ikibazo kiragira giti. Ahubwo n'ikimenyimenyi. Ikibazo kiragira giti. Aha. Satani nyine, Satani akiri mu ijuru, uri kumva? Bamwitaga nde? Akiri umumarayika mukuru. Subise ko ari umumarayika mukuru cyangwa nta Bibiliya uzi? Njya mbyumva, baba bamwitaga Gisoferi, uriya bamwitaga Gishoferi. Jesu! N'ikimenyimenyi, wa wundi wakatiye Yesu rwo gupfa, wa wundi w'umwami, bamwitaga Kirato. Jesu! Inde? Kirato. N'umuntu unyumvise. Oh, no, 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 no. Ndamutsinze, ndamutsinze neza neza. Ndamutsinze nara neza. Cya gikapu cye yagisize, nanjye ndahita, azamenye ko nanjye nize, azabimenye. Ariko noneho mujya maranyishe Rushoferi na Kirato, noneho ko ntabwo nzi muri Bibiliya. Sha, ariko uriya mutipe nawe namurenganyije. Ibyo narindi kurota banyibye inzu, nta n'inzu ngira. Narindi kurota none narindi kumubeshyera. Ahubwo ego ko n'igikapu cyanjye nagisize, ariko nta kibazo. Ariko uyu mutipe aranyishe ngo rushoferi nawe kirato, aho ntabwo nzi muri Bibiliya. Reka nigendere, ibyo nzaba ndora.